kelibirunda abafita aho bahuriye no kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima by'umwihariko ingagi zo mu birunga. Byose ni mu kiganiro Inkera y'Ingagi, Gorilla Catch a Night. Inkera y'Ingagi ni buri wa kane isaa moya za nimugoroba kugera isaa mbiri. Inkera y'Ingagi, wow, ibyiza bitatse u Rwanda. Umugoroba mwiza kuri mwe mwese mukomeje guhitamo kumva Energy Radio. Mbifurije kugira umugoroba uwishya n'ihirwe. Ntekereza ko umunsi wanyu wagenze neza. Nashobora ku munsi wanyu wagenze neza, mwahashye, mwaronse. Abo bitagenze neza mwihangane mukomere, kubera ko ubu buzima ntago butworohera, ariko kandi tuba tugomba gukomeza kuba mu byanga bikunda, byanga bikunda rwose. Nkuko rero indanga kiganiro yamaze kubikubwira, twamaze kwinjira mu mwanya w'ikiganiro Inkera y'Ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima. Ikiganiro cy'ukuri uyu munsi murabizi, kuwa kane kuva ku isaha y'isaa moya kugeza ku isaha y'isaa mbiri z'umugoroba, tuba turi kumwe mu kiganiro Inkera y'Ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima. Twamaze kubimenyera ko ari ikiganiro dusangiramo namwe ijambo, tugaruka ku bintu byinshi bitandukanye, haba ibinyabuzima byo mu mazi, haba ibinyabuzima byo ku butaka, ibigenda ku butaka, haba ibiguruka, yaba ibimera, ibibiri mu kirere cyangwa se n'ahandi. Intero yacu murayizi, ni ya yindi giriti urusobe rw'ibinyabuzima rushobora kubaho cyangwa se ibidukikije byabaho tutariho, ariko twebwe ntabwo twabaho bitariho. Niyo mpamvu dukunda kubigarukaho cyangwa se dukunda kubiganiraho, kugira ngo tubisobanukirwe, tubimenye, tubisesengure, hanyuma tubone uburyo bwo kubirinda kandi tubize, byo kubibungabunga kandi tubizi neza. Ntabwo ikiganiro nk'uko musanzwe mubizi, ntabwo ikiganiro cyacu twiharira ijambo, kubera ko mubigiramo uruhare. Muraza kuduhamagara kuri 0780312111 cyangwa 0723072790. Uze no kunyura ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook, twitwa Energy Radio 88.8 FM, iyo fana mani nyuguti nkuru. Kuri Twitter cyangwa se X, uraza kwandika Energy Radio udukuborwa, cyangwa se ukore @ Energy 83 FM mu nyuguti nkuru. Ikintu cya mbere ukora ukihagera, urabanza udufollowing nimba ari ubwa mbere, ubanza udukurikirane kugira ngo ubone uko uzajya utanga ibitekerezo cyangwa se utwohereze ubutumwa. Nitwa Nkindi Patrick, tujye kubukomezanya ikiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi. Ndaza kuba ndi njyenyine, kubera ko ngira ngo nk'abamaze kunyura ku mbuga nkoranyambaga, mwamaze kubona ko dufite umushyitsi, dufite umutumirwa. Narababwiye tuzajya tugenda dutumira abantu bafite ubuhanga n'ubunararibonye muri ibi bintu byo kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima, muri ibi bintu byacu tuganira umunsi ku munsi. Mbere ko muhe ikaze rero, reka mfate akaruhuko k'umunota umwe, ndagaruka mwakira.
kubaha ikaze nongeye kwa ikaze mu kiganiro inkere ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima. Nde mumbabare mumena kanya gato ya nakiri umutumirwa mwari mwiriwe neza mwiriwe mukuri yanyu turaho turishimye twishimiye kubana namwe mu kiganiro inkerengagi n'usoye rw'inyabuzima murakoze cyane Nabyumvise turi kumwe n'umutumirwa mu kiganiro inkerengagi n'urusobe rw'ibinyabuzima. Ikiganiro kiraza kugira ingingo cyangwa se insanganyamatsiko igira iti igikeri ni umugenzuzi w'urusobe rw'ibinyabuzima kikaba n'umurinzi w'ibidukikije. Ushobora kwibaza uti igikeri se cyaba umugenzuzi w'urusobe rw'ibinyabuzima gute, ese cyaba umurinzi w'ibidukikije gute? Kubera ko hari abantu benshi batinye igikeri, abantu benshi batinye igikeri, abandi barakibona na bakakimena bakumva bagitera ishoti kikajya kure yabo. Ariko uyu munsi wa none turaza kugaruka ku kuba ari cyo kiremwa cyangwa se ari kimwe mu biremwa byuje ibintu byinshi kandi byiza bituma tubasha kuba twabungabunga ibyo biremwa. Niyo mpamvu twakiriye umuhanga akaba n'umwarimu muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda. Akaba kandi ari umushakashatsi, ntabwo abigarukira kuko ari umwarimu gusa, ahubwo ni n'umushakashatsi ukomeye cyane. Ubushakashatsi bwe n'ubundi bukomereza muri Kaminuza y'u Rwanda, ndetse ni n'umuyobozi w'ishami ryigisha ubukerarugendo n'icunga ry'ibyanya by'urusobe rw'ibinyabuzima. Mapendo, twaguhaye ikaze. Mangiye kubashimira cyane Patrick. Uramvuze izina rimwe. Nguhe ikaze kugira ngo nayandi yose tuyamenye. Yego. Nitwa nkuko muramaze kwivuga, nitwa Mapendo Minje. Yego. Nkaba ndi umunyarwanda. Nkuko ngo bavuze ndi umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda i Musanze, nkaba n'umushakashatsi ku rusobe rw'ibikeri dufite mu Rwanda. Ngira ngo iyi ngingo twateruye abantu benshi baramaze igihe kinini bifuza kubambaza bati Patrick wazatubwiye kugikeri, wazatuganirije kugikeri, ariko murabyumva ko umushakashatsi kaba n'umwarimu muri Kaminuza n'umushakashatsi kujyandanye n'ibinyabuzima bitandukanye, ariko uyu munsi turaganira kugikeri. Ntekereza ko ufite ukuntu muri bugiye kwitiganiriza neza abantu bakanyurwa. Impamvu tubahaye ikaze muri studio za Energy Radio. Mwabyumvise neza ariko turi kumwe n'umutumirwa wacu, tugiye kuganira ku gikeri, umurinzi w'ibinyabuzima, umurinzi w'urusobe rw'ibinyabuzima, akaba umugenzuzi w'urusobe rw'ibinyabuzima, akaba n'umurinzi w'ibidukikije. Mbere yuko dutangira n'ikiganiro cyacu rero, ese hari abantu nka babiri bari ku murongo wa telefone kugira ngo twumve nimba tutari twenyine. Energy Dialo, wi ndakumva neza? Iyo neza kinini. Mwiriwe ubwana kingi ni masaha n'umuryango batamukereka. Urakoze cyane mu byanga bundize ko turi kumwe. Abandi bamwe mu badukurikiye, abandi babitweretse banyuze ku mbuga nkoranyambaga zacu. Ese Mapendo Minje, umutumirwa wacu, ubusanzwe habaho ibinyabuzima bitandukanye, mwagiye munakoraho ubushakashatsi cyangwa se mugende mukoraho ubushakashatsi, twavuga ko igikeri cyisanga mu buhe bwoko cyangwa se mu ruhererekane rw'ibinyabuzima biri hasi twita kunda bikuruzanda, gisanga muhe muryango? Ego, murakoze cyane. Nk'uko mwambwiye, tugira amoko agiye atandukanye yunga urusobe rw'ibinyabuzima. Hano ibikeri twavuga yuko ari inyamaswa, ni ibisimba bikurura inda hasi, ariko mu buryo bw'umwihariko
byo bikaba bifite amoko yabyo navuga bitewe n'imibereho yabyo kuko mu bikiri naho dufite amoko agiye atandukana bitewe n'ahantu dushobora kubisanga. Ibikeri mu byukuri icyo nshobora kongera gushimangiraho cyane nuko byitwa ibikeri ubwo turavuga mu Kinyarwanda ariko tugenekereje mu ndimi z'amahanga babita amphibians ni rusobe rw'ibinyabuzima dusanga mu byanya bibiri ni kuvuga ngo birangiriza ubuzima bwabyo mu byanya bibiri harimo icyanya kigizwe n'amazi ndetse n'icyanya kigizwe n'ubutaka aho gishobora gukoresha aho hombi kugira ngo kibashe kubaho mu buryo rusange kibeho nk'ukuntu urundi rusobe rw'ibinyabuzima rwose rubaho. Yego. Uti ni ikinyabuzima gishobora kubaho mu byanya bibiri mu Rwanda tugira ibinyabuzima tugira uburyo bwombi bw'ibyanya bibiri ibi biba imusozi n'ibiba mu mazi hari itandukaniro? Yego. No kuvuga ngo urusobe rw'ibinyabuzima akenshi twita yuko ruba ku kubyanya bigizwe n'ubutaka ubusanga kenshi ubuzima bwose abubera ku butaka cyangwa se ibibera mu mazi byose bikabera mu mazi ariko uburyo bw'umwihariko bitandukanye n'ibyo ngibyo nuko ibikeri bikenera amazi ndetse bigakina n'ubutaka uzasanga akenshi kamvuge wenda ku byo tubona hano mu Rwanda uzasanga akenshi ibikeri biba biri ku butaka bihiga bishaka ibyo kurya ibiryo byabyo ubisanga kenshi ku butaka iyo bikiri byakuze ariko iyo bikiri bitoya navuga amagi yamaze guturagwa igikeri kitaragera mu gihe nyacyo cyo guhiga ubusanga ubuzima bwacyo bubera mu mazi. Yego. Niyo mpamvu tuvuga yuko ari urusoro rw'ibinyabuzima rukoresha ibyanya bibiri kimwe n'amazi ahandi ni ku butaka. Bivuze ngo hari ibi iyo bikiri bitoya biba mu mazi byamara gukura bikajya umusozi. Yego rwose. Narinzi ko hari biba mu mazi akaba n'ibi mu musozi. Okay, iyo abantu babona bavuga ibyo bahise babona ako kanya ariko twaje gusanga yuko 98% ry'ibikeri dufite ku isi hose ndetse n'iri mu Rwanda ibikiri bitoya biba bigifite n'umurizo biba biri mu mazi birya urubobi ariko noneho bimaze gukura bijya umusozi kujya guhiga igihe byifuza kongera gushaka uburyo byaguka mu muryango wabyo bisubira mu mazi bikongera bigashaka ubwo buryo. Urakoze cyane. Ngira ngo iki kiganiro kiraza kuza kuryoha cyane kubera ko turi kumwe n'umuhanga ariko mapendo dusobanurire ubundi ubuzima rusange bwa byo twita mu ndimi z'amahanga lifestyle y'igikeri kuva kivutse cyangwa se kuva gitangiye kubaho ibyo twakwita kukororoka kwacyo kugeza gishaje igikeri kibaho mu buhe buzima. Murakoze Patrick. Mu buryo rusange navuga yuko reproduction cyangwa se uburyo bwo kororoka rw'ibikeri bubera hanze y'umubiri no kuvuga ngo haba hari ikigabo n'ikigore bibonana ariko amagi yamara guterwa n'ikigore ikigabo kikajya kanavuga kimenya ikigore noneho byamara kwemerana ikigore kikaba cyatara ayo magi noneho ikigabo kikaba cyasembura ayo magi yabashe guterwa ibyo bikabera mu mazi noneho navuga nyuma y'ibyumweru bibiri cyangwa se iminsi 21 cyangwa se 23 ayo magi araturaga none uguturaga kw'amagi bizaterwa navuga n'izuba rihari kuko buriya kugira ngo amagi abashe gukura neza havemo udutubu dutoya nuko ayo magi aba yahuye navuga n'ubushyuhe buturuka ku butaka noneho amagi yaturaga havamo utwana dutoya twigikeri tw'umukara cyane dufite umutwe munini n'akarizo kagenda gakina gashakisha uburyo aho kana k'igikeri kari bushakisha ubwo buryo bwo kugenda no kurya nyuma y'ukwezi kajya gatanya gukura kakazana amaguru y'inyuma niyo abanza kugira ngo ajye abasha gusunika amazi icyo kijya imbere kifuza kugenda noneho uko kigenda gikura hahita haza amaguru y'imbere
no amurizo ugihari abazi ishonzi akenshi bakunda kubona igikeri bakakitanya n'ishonzi kuko gifite imiterere imwe n'ishonzi na bwa bwanwa buba buhari ibyo nibyo bita imitubutu niyo bita imitubutu abantu bakunze kubona yego noneho aho bitandukaniye nayo mafi wenda y'amashonzi cyangwa se imitubutu bunyuma nuko uwo murizo uza gucika ibyo byose bikorwa hagati y'ukwezi n'amezi abiri iyo ikirere cyangwa se navuga conditions uburyo igikeri gikeneye kubaho bwabonetse uwo murizo uracika wamara gucika agakeri gakaza ari gatoya gafite amaguru ane kashobora kubasha gutaruka no kujya guhiga kava mu mazi akajya ku butaka kagakomeza kubaho nk'ibindi binyabuzima byose kagahiga kakabona ibyo kurya nako kakazashinga umuryango iyo kamaze kugera igihe cyo kubikenera hari ukuntu nk'iyo witegereje mu mazi bajya kugira ngo ngari amagi ngo nayo igikeri ukabona ni twinshi cyane turafatanye ntago turekurana biriye byo byaturutse kuki ni uburyo bw'ubwirinzi akenshi navuze tugitangira ikiganiro yuko usanga ibikeri bimaze gutera amagi muri ayo mazi aba akikijwe navuga n'urunu rusa nk'uruhu cyangwa se amatembabuzi asa nk'aho anyerera amata agafata ku byatsi cyangwa se hejuru ku mazi kugira ngo ayo magi adatsikama ajye mu mazi atarigita urwo ruhu nirwo rufata ayo magi none rukarinda n'utundi dusimba twose dushobora kuza kurya ayo magi uburyo bw'ubwirinzi bw'ayo magi so uvuga ngo uzabona mutuntu tw'umukara iyo ari hamwe afatanye hamwe nuko yaba yatewe n'igikeri bita umutubu gifite uruhu runyerera wenda mwaza kumbaza aho bitandukaniye yego noneho yaba ari igikeri nyamabondo akenshi uzasanga ayo magi ari mu ruhererekane rumeze nk'ishene noneho bikaba biri aho ngaho mu mazi ni uburyo bwo kurinda ayo magi kugira ngo bibashe kongera amahirwe yo kubaho mvuza amahirwe wenda bivuga mu bushakashatsi twakoze amahirwe nuko akenshi ibyanya ibikeri bikunze kubonekamo n'ibishanga ndetse n'amashyamba afite ibishanga uzasanga ibyo byanya bikunze gusiga navuga wenda abantu bakunze kujya kubisenya cyangwa se kubyangiza ibikeri rero kugira ngo bibashe gukomeza kubaho bitera amagi menshi ni uburyo bwo kugira ngo ubuzima bwabyo butaza gukendera hakaba hari ibindi binyabuzima wenda ku butaka cyangwa se mu mazi aho ubuzima bwabyo bitajya bisiga wenda navuga bitajya bibangamirwa n'ibikorwa bya muntu uzasanga akenshi niba ari bibyara bizabyara cyana kimwe cyangwa se bibiri aho bitandukanye n'ibikeri nuko ibikeri biba ahantu hakunze kwangizwa rero mu buryo bwo kubaho no gukomeza gusigasira ubuzima bwabyo bituraga amagi menshi kugira ngo hazaboneke amahirwe y'abikiya bizakomeza kubaho no kurinda umuryango wabyo Ibi bitumye ngira ikindi kibazo cy'amatsiko ese wenda nk'inshuro imwe iyo igikeri kigiye gutera gitera amagi angahe yego biterwa n'ubwoko bw'ibikeri ariko mu buryo rusange ishobora gutera amagi asaga 500 n'igihumbi ku nshuro imwe rwose hagati y'amagi 500 n'igihumbi ngongera ngo abarimo kubyumva abarimo kutwumva mwasubijwe kuri iyo ngingo rwose mutaza kuza amagi ari hagati ya 500 n'igihumbi ku nshuro imwe hanyuma minje wari ukomeje kutubwira uti bibaho ko bitewe n'ubwoko bw'igikeri hari ibyitwa nyamabondo hari ibyitwa imitubu ibingibi byo bitandukanira hehe yego wenda reka mvuge yuko ikinyarwanda tutari twagira amagambo mpamo avuga ibyo bintu nk'ukuntu mu ndimi z'amahanga tubikoresha akenshi n'indi nzira y'ubushakashatsi tuzakora igikeri ubundi muri rusange urusa rw'ibinyabuzima turi kuvuga byose byitwa ibikeri yego ariko mu byo kubitandukanya kuko iyo umuntu abibonye aba abona bidasa reka tuvuge ngo igikeri kirimo amoko abiri harimo imitubu hakabamo n'ibikeri nyamabondo yego imitubu reka tubyite ibyo bikeri biba bifite umubiri udahanda umubiri unyerera niyo ugifashe ndabizi abaturage nshobora bitinya ariko iyo ugifashe kiragucika kigataruka nuko kiba gifite amatembabuzi ku mubiri anyerera iyo ugikozeho kigahita gitaruka mu buryo bwo kwirinda kikagenda
dukomeje kuvuga ku mitubu. Imitubu iyo iri gutera amagi, amagi yayo uzasanga ari mu mazi ari mu bucucike, ari hamwe, ari nk'agapfundo kamwe kare ahantu ari agatsiko katubita gatsiko. Noneho imitubu nanone uzasanga amaguru y'inyuma atandukanye n'amaguru y'imbere mu buryo bw'imiterere, aho amaguru y'inyuma uzasanga hagati yutuno harimo ikindi kintu kimeze nk'igihu, cyagihu kifasha icyo gikeri gusunika amazi inyuma kigira imbere. Hari ukuntu wenda nimba mbyumvise neza, hari ukuntu tujya tubona amajanja y'inkoko tukabona n'ay'imbata. Imbata yego, amaguru y'umutubu aba afite ikintu kimeze nka cyakiri hagati y'ikumbata. Yego, rero cyo kiri ku maguru y'inyuma, kandi amaguru y'inyuma akaba ari maremare. Abamaremare kugira ngo ahe icyo gikeri imbaraga zo gusunika amazi akoresha icyo gihu hagati y'utuno, noneho kikajya imbere. Reka ibyo ngibyo tubyite umutubu. Yego, noneho igikeri nyamabondo cyo ubusaza uzasanga ikintu cya mbere ko uruhu rwacyo ruba ruhanda, uruhu ruba ruhanda. Noneho mu buryo bw'imyororokere uzasanga amagi y'igikeri nyamabondo iyo aterwa ari mu ishene. Ni ukuvuga ngo umuntu najya mu gishanga cyangwa se ntari amazi akabona hari amagi ari mu ishene ahita avuga ati iki ni igikeri nyamabondo. Nuko nk'uko bimeze. Noneho mu buryo noneho bwo kugenda igikeri nyamabondo cyo kirataruka, cyo ntigisimbuka nk'umutubu. Kirataruka. Impamvu gitaruka nuko amaguru y'inyuma ari magufi ajya kungana n'ay'imbere. Imbaraga zikoreshwa n'igikeri nyamabondo zitandukanye n'imbaraga zikoreshwa n'umutubu. Ni na mpamvu uzasanga kenshi ikinyamabondo nyamabondo bidakoresha imbaraga nyinshi, aho ari n'abinini bibyibushye. Yego, kuvuga ngo imbaraga zose ziba zigihari. Ariko imitubu ibitaruka izo mbaraga nyinshi uzasanga kenshi uba ari butoya. So ubwo ngenekereje gutanga ingero nkeya mu gutanga itandukaniro hagati y'umutubu ndetse n'igikeri nyamabondo, tuvuze mu buryo bw'imyororokere uburyo uruhu rumeze n'uburyo bikoresha mu kuva ahantu hamwe cyangwa se ahandi. Nshimire abantu barimo kutwumvira mu mujyi wa Kigali, murimo kutwumva mukoresheje 93.3. Ubutumwa bwanyu ndi kugenda mbubona. Barimo kutwumvira 107.3 baherereye mu ntara y'Iburengerazuba. Abarimo kutwumvira mu mujyi mu bice by'amajyaruguru y'u Rwanda, murimo kutwumva kuri 88.8 FM mu kiganiro Inkera y'Ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima. Ubutumwa bwanyu murimo kugenda mubwohereza, kandi rwose ndabasezeranya ko ndaza kugenda mbusoma, ndabusoma rwose, yaba ubwanyuze kuri X cyangwa se kuri Twitter ndetse n'ubwanyuze kuri page yacu ya Facebook, bwose ndagenda mbusoma. Turacyari mu kiganiro Inkera y'Ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima, aho turi kuganira ku gikeri, umugenzuzi urusobe rw'ibinyabuzima, akaba kikaba n'umurinzi w'ibidukikije. Twari tumaze kumenya itandukaniro hagati y'ibikeri n'imitubu, twari tumaze kumenya uburyo byororoka bitera amagi, twari tumaze kumenya ko kandi mu buzima bwabyo bw'ibanze bihera mu mazi, hanyuma byamara gukura bikaba byabasha kujya imusozi. Mbibutse ko turi kumwe n'umushakashatsi ku binyabuzima, cyane cyane ku binyabuzima bitoya bikurura inda hasi, harimo n'ibikeri, akaba n'umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda ishami rya hariya ryiti Kavem Musanze, iracyarika ishami rya Musanze Kavem. Turi kubihindura ariko cyari Kavem niyo mpamvu narengize
naringizeho gushidikanya gutoya kaminuza y'u Rwanda ishami rya Musanze mapendo minje twari dukomeza uruti tugidusobanurira itandukaniro hagati y'ibi bikiri hanyuma se kubigendanye n'ubuzima uko biba imyaka imitubutubu n'ibikiri nyamabondo binganya imyaka ese birutanwa gute yego hano nanone mu buryo rusange igikeye gishobora kuba imyaka 30 ndetse na 40 rwose ubu birashoboka ko hari nk'igikeri twavukiye rimwe kigihari birashoboka cyane rwose hari n'ikikuruta ngira ngo ariko iyo myaka igerwaho bitewe n'uburyo cyagiye kibana na n'umuntu umuntu kuko ni ushyirwa imbere mu kwangiza indiri zabyo impamvu nari mbivuze nuko hari ubushakashatsi twakoze hano mu Rwanda dusanga ibikeri biba imusozi nibiba mu mazi ntabwo biba mu buzima ntabwo bigira igihe kingana ibikeri twasanze bikunze kuba mu bishanga byahinzwe ubusanga bishobora kubaho umwaka utarenze umwe ni ukuvuga ngo muri uwo mwaka umwe cya gihe cy'ihinga n'isarura ibikeri biba bihari icyo gihe birapfa cyangwa se imiti iterwa muri ibyo bishanga igenda yangiza uburyo bw'uburumbuke bigapfa ni ukuvuga ngo ya myaka tuvuga 30 cyangwa se 40 uzasanga ari bya bikeri byibera mu mashyamba akomye amaparke y'igihugu cyangwa se ibindi bishanga bikomye kubera yuko nta buryo bundi umuntu ashobora gusagarira ibyo byanya ngo abashe kwangiza indiri z'ibikeri muri rusange n'imyaka 30 kuri 40 bitewe n'ubwoko ariko urupfu rwabyo cyangwa se ubuzima bwabyo bugenda burangira bitewe n'uburyo umuntu agenda abana n'icyo gikeri ahangaha abahanga bashakashatsi ndetse ngira ngo nabandi bantu bakunda kubikurikirana mukunda kubona dukunda kubona nangerekana ishyirimo dukunda kubona nko kwa muganga mu bigo bikorwa mu bushakashatsi iyo barimo nko gushaka uko bakora imiti uko barimo kuruko bakora ibintu runaka rimwe rimwe bifashisha igikeri kubera iki bifashisha ibikeri yego ibikeri akenshi mu mibereho yabyo bigira amatembabuzi asohoka mu mubiri wabyo ndetse bikaba bifite navuga n'umwihariko wo kugira amatembabuzi hafi y'amatwi muri parotid gland yabyo ayo matembabuzi rero arakomeye akenshi ubusanga ari bavuga ngo ibikeri ngo bigira uburozi ayo matembabuzi rero abashakashatsi iyo bayakoresheje bafite uburyo harimo nabyita nk'uturemangingo cyangwa se mu miterere y'ayo matembabuzi ashobora gukoreshwa mu kubyara umuti ushobora gukoreshwa mu kuvura ibintu bitandukanye akenshi aba ari ibisebe amasununu n'izindi ndwara zose zijyanye n'uruhu abahanga rero bakoresha ari mu butabire bakunze gukoresha ayo matembabuzi mu kuvanamo bimwe mu by'ingenzi by'ayo matembabuzi bagakora iyo miti ishobora kuvura amasununu ibisebe biri ku ruhu rw'umuntu birashoboka ko ayo matembabuzi n'ubwo nimba mbyumvise neza amatembabuzi yo mu mubiri w'igikeri ashobora kwifashishwa mu gukora imiti ariko nubwo bajya tujya tubona none bari mu kuzikora ubushakashatsi bazitera imiti biriya byo biba bigamije iki batera imiti ibikeri imbeba ariko nkunze kubikora ku bikeri bazabona akanya bazadusure mu byangawe ibusogo nzabereka uburyo tubikora imiti ntabwo ari uko tuba tubivura cyangwa se ntabwo ari uko tuba dukeneye wenda kubyica nuko ubushakashatsi dukora akenshi ntabwo ushobora kubukora ku kinyabuzima udafite yego iyo miti rero dufata tugashyira muri serenge nk'ibisanzwe tugatera igikeri no kugira ngo kibashe gucika intege no gusinzira tukagitwara mu buryo tugitwaramo kitabangamiwe wenda n'urugendo twageza muri laboratoire tukagikangura kagitera indi miti igikangura kugira ngo tubashe none kureba kiri hafi yacu ibyo twifuza kureba ndabwo nk'urugero
hari ubushakashatsi tujye gukorana na kaminuza iri muri Canada bita McMaster, aho hari urusobe rw'ibikere tuzafata hano mu Rwanda rukunze kuba mu mazi ruteye mu butaka, rudakunze no kuvuga akenshi dukeka yuko rushaka ko rudafite amajwi. Tuzatera iyo miti turuzane turusinzirize none kurukangura tubashe kubana nabyo muri laboratoire twiga ibyo twifuza kwiga umunsi ku wundi. Ni uburyo bwo kubivana aho hantu bitekanye. Ni uburyo bwo kugira ngo muri uko mubifata mubigumane. Ari abajyaga batekereza nanjye ndimo ko wenda haba hari uburyo ibikiri bifite mu mubiri wabyo ubwirinzi bukomeye cyane ku buryo bwageregerezwaho imiti imwe n'imwe. Tumaze kugera ku isaha y'isamuye zirenze iminota 35. Turacyari mu kiganiro Inkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima. Turi kumwe n'umutumirwa yitwa Mapendo Minch, ni umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Musanze, akaba n'umushakashatsi ku bikeri. Ni umuhanga uri mu kudufasha gusobanukirwa neza ibikeri. None se tugarutse muri studio, mbere y'uko wenda ntangira kwakira ibitekerezo by'abantu, mbere y'uko mfungura umurongo wa telefone nanasoma n'ibitekerezo, naringize ikindi kibazo cy'amatsiko. Mwatubwiye imyaka igikeri gishobora kubaho, mwatubwiye aho kiba n'uko kibaho. Ibikeri bitungwa n'iki? Iyo birimo kuba, ese bibana mu matsinda, kimwe kiribana, bigenda bite kugira ngo ibashe kubaho kuri isi? Katugira tutangire mu byo birya. Ibikeri muri rusange birya inyama, ariko nemvuga inyama si nk'ukuntu imbwa zirya. Ni twa dusimba dutoya bita inyigo habiri. Harimo imibu, harimo isazi, harimo buzamuhuha n'utundi dusimba twose twajya mu rwunge rw'inigo habiri. Ariko nko muri Australia hari ibikeri birya imbuto, zishobora kubona imbuto yaguye hasi ugasanga igikeri kirimo cyarigata ya mbuto. Hakaba hari n'ibikeri bishobora kumira inzoka bikarya inzoka, hakaba hari n'ibindi bikeri birya iminyorogoto, n'ibikeri birya amafi. So hano mu Rwanda akenshi ibikeri dufite iyo turimo turareba imibereho yabyo, hari icyo ushobora kwifashisha wafungura igifu ugasanga harimo utwo dusimba twose narimaze kuvuga, harimo iminyorogoto. Nta gikeri na kimwe twabona mu Rwanda kirya imbuto cyangwa se kikimira inzoka. Muri rusange nibyo ngibyo ibikeri byacu birya. Noneho hakaba hari n'ibikeri birya ibindi bikeri. Ibyo bikeri biri muri Amerika babita kentoads, ha usanga kubera yuko haba hari navuga ubuke cyangwa se kugabanuka kw'ibiryo biryo bitewe n'imindagurukire y'ikirere, se cyangwa se uburyo ibyo bisima bindi bigenda bibura ibyo biryo byazo, birya ibikeri bigenzi byabyo. Kinini kikaba cyarya agakeri k'ubundi bwoko gatoya, cyangwa se ibikeri byo muri ubwo bwoko bwabyo bitewe n'inzara icyo ngicyo kinini gifite. Ibyo ngibyo ni uburyo bwo kubaho mu mirire. Mwari mwongeye kumbaza muti ngo ese bibana mu matsinda. Akenshi kaduhere igihe cyo gutera amagi. Iyo gikeri kimaze gutera amagi ntabwo kirinda abana, hari ubwoko butarinda utwo twana tuba twavutse. Ariko hakaba hari ibindi bikeri uba usanga ikigore giheka amagi ku mugongo wacyo kugeza havuyemo udutubu, then byajya mu mazi ubwo butubu kikaburekura kigakomeza kubaho. So igikeri ntabwo kiba mu matsinda, ntabwo kubana mu miryango ubwenge ngo kubana mu miryango, ahubwo ikigore gihitamo ikigabo bitewe n'uburyo ikigabo cyitwaye. Wenda hanga unyemerere nganiriza abadukurikiye. Nta kibazo rwose. Akenshi ibikeri biraganira mu buzima bwabyo. Ni kuvuga ngo iyo uri gutambuka ku gishanga akenshi nimugoroba, cyangwa se igihe imvura yakubye ubona hasa nko hijimye, uzumva ibikeri bimwe na bimwe birimo biravuga, twe tubita guhamagara. Hari amajwi asaga ane igikeri gishobora gukoresha. Ibigabo byonyine nibyo bikoresha aya majwi. Ikigabo gishobora kubona yuko nta kibazo gihari aho hantu kiri, nta nyoni wenda iri bubihungabanye tuvuge, kandi kikaba cyifuza ikigore. Hari ijwi ikigabo gikoresha, ikigore aho kiri hose cyaryumvisha kikaza, cyagera imbere y'ikigabo
bitewe n'ijwi icyo kigabo cyakoresheje kuko akenshi uzasanga hano munsi y'umunwa habyimba yego kuvuga ngo ni kigabo kiba gikoresha imbaraga zose gikoresha ijwi rinini riri bukurure icyo kigore kigore cyabona ikigabo gihagaze neza gifite ijwi rinini kikaza kigahagarara imbere y'ikigabo ikigabo kikaba cyakora izo gahunda yo gusembura amagi icyo nicyo cyateye ibyo ni ijwi rya mbere igikere gikoresha bango aho ngaho ntabwo ari uko biri mu itsinda ahubwo ikigabo gihamagara ikigore kikagisanga yego irindi jwi uzasanga ikigabo kimwe kimaze guhamagara ikigore iki ni ikigabo cy'ikinebwe kirafa aho ngaho cyavuga ati uyu nguyu yaje nacyo kigashaka cyegere cyakigabo icyo kigabo noneho kikaba cyakoresha ijwi ryirukana icyo igikeri kindi kirimo kiraza gusigarira mu muryango wacyo icyo gihe bikoresha imbaraga birarwana ibikeri birarwana bikoresha ingingo nk'abantu ukuntu bafatana rwose bikarwana igitsinze ikindi bitewe na ya majwi arimo aragenda akirana aho ngaho ikigore kibona icyatsinze ikindi akaba ari cyo kijya kubangurirwa yego nubwo buryo bibana irindi jwi rikunze gukoreshwa akenshi n'ikigabo iyo cyafashwe n'ikindi kigabo mu byo kwibeshya hari gihe kwa kuntu biba bihamagara ugasanga ikigabo kizamutse hejuru y'ikindi kigabo no kuvuga ngo ikigabo kimwe gifite ubwo kigibwira ikindi kiti wibeshye ntabwo ndi igitsina gore yego so ayo ni amajwi agiye atandukanye bikoresha noneho icyo gihe itsinda ribaho iyo hari icyatsinze urugamba kikaba cyafata ikigore ako kanya bikaba bifite umuryango amagi agatatera ako kanya none kigabo kikagenda kikagisha kubangurura n'ikindi gikeri ahandi hantu uko kwa kundi duca mu bishanga ukumva biri kuvuga babirimo biganira abiganira kigabo ni ibigabo byonyine wumva ni ibigabo bivuga kigore uzumva kivuga ni ibigabo yes ibyo ntago narimbizi ndabyimbyungukemo byinshi ibigabo nibyo bivuga kwa kundi tugera mu bishanga ku mazi twumva amajwi y'ibikeri ijwi uzumva ujye umenya ko icyo gikeri ari ikigabo hanyuma ibikeri bijya bigira n'indi myitwarire warumaze kuvuga uti hari ibishobora kurya inzoka tujya tubona ibikeri bihangana n'inzoka bikajya ese ibikeri nta bumara bigira ubumara bishobora nawe kuba cyakwica ese nk'uko gishobora guhangana n'inzoka bigira ubumara ku buryo bishobora kwangiza kugira kwica umuntu yego ariko mu Rwanda mbamo ari impungenge nta gikeri na kimwe dufite gifite ubumara bwica kuvuga ngo maze imyaka 8 nkora ubu bushakashatsi nta gikeri n'ikintu na kimwe twari twabona gifite ubumara bushobora kwica umuntu ariko muri Amerika y'Amajyepfo ndetse no muri Afrika y'Epfo ho twasanze hari ibikeri byinshi bakunze kubita ngo ni dart frogs dart ni nk'isasu cyangwa simbunda aho iyo ugikozeho ku matembabuzi yacyo gihita gisohora aba afite uburozi ushobora kwica umuntu iyo ubwo burozi buhuye navuga n'igifu cyangwa se yariye ubwo burozi cyo gi umuntu ashobora guhungabana akaba ashobora gupfa ariko mu Rwanda rwose nta na kimwe dufite so iyo uzasanga igikeri rero bibaho kirimo kiragwana n'inzoka akenshi usanga hano mu Rwanda igikeri kirimo kiraribwa n'inzoka nacyo kikirwanaho iyo inzoka rero yabashije ko dufite inzoka nyinshi nabyo tuzabiganira ubutaha ndimo ndabyiga iyo inzoka zacu ahangaha arizo dufite ziba mu bishanga zirimo zirarya igikeri kirihaga uko kihaga kiba cyinjiza umwuka mu mubiri wacyo kugira ngo kizamure wenda cyongere umubyimba wacyo umunwa w'inzoka ntubasha kukirya ariko cyamaze kugera mu kanwa k'inzoka kikomeza kwihaga kigasohora ya matembabuzi arasharira navuga yuko adafite uburyohe mu by'ukuri akenshi usanga inzoka ikirutse cyangwa se yakimira ubwo nyine iba yabo cyo kurya ariko nayo mu buryo bwo kubaho iyo nzoka uzasanga akenshi nyuma y'amasaha makeya aruka nigeze gukorera ubushakashatsi mu burasirazuba umwaka ushize hari inzoka nyinshi nagiye mfata ugasanga aho twayijyanye hashize akanya ukabona irarutse yaruka ikaruka igikeri wasanga icyo gikeri yarutse ni cya kindi akenshi kiba cyakoresheje bwa bwirinzi bwacyo ariko bikakinanira kubera yuko cyabikoreye mu nda cyangwa se mu mwijosi ry'inzoka
so ni uburyo bwo kwirinda icyo gikere cyo gikoresha iyo sanga yimo birarwana kikihaga inzoka ikaba yakireka cyangwa se ikaza kukiruka nyuma cyera tukirabana ndabyibuka byambayeho sinzi nimba ari byanyabyo ubwo bisengira amatiko ari uburyo igikeri kwa kundi kiba kirimo kwihaga ari twajyaga tubifata tukabigarika noneho kigasa nkaho kirimo guhaga n'ubwo ngo kirimo kuduhaga ugashiduka ko kwinda yawe yabyimbye biriye byo biterwa n'iki inda y'umuntu bon wenda dushobora kubitekereza mu buryo butandukanye ariko tugenekereje imibereho y'umuntu iyo gikere kiri kwihaga ntabwo bivuze ngo umuntu atayihaga akenshi urabona iyo umuntu akiri mutoya isuku y'umwana iyo itasigasiwe neza aba ari nkeye so nukuvuga ngo iyo wagifashe wagikozeho cyangwa wakoze ku kinjo gikeri wenda kishobora kuba cyashe amatembabuzi niyo amatembabuzi akenshi uba wariye nukuvuga ngo iyo yagiye mu nda umwana arwara inda nk'undi mwanda wose yego ukaba ushobora kubyimba inda suko ari gikeri kihaze cyangwa se cyatuye hago ni wa mwanda uba uturuka ku y'amatembabuzi uba wariye mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ubutumwa bwaje yitwa Manizo ari mu ivire ati murabona neza ni radio ni nk'ibisanzwe ni Manizo mu ivire ikamubuga mu gakenye gikeri gifite akamaro kuko nta kintu Imana yaremye kidafite akamaro ati bitugezeho tubimenye kandi ariko nanjye ati ndagitinya rwose urakoze cyane ambasaderi niyo nizeye Mabure ati ayishinaye twayisomye twayatuyirasana yayindi Makenzi ni intumwa ya rubanda ati ndabumvirane rurindo ibushoki mu gitaba imbere ya karere ati none turi kumwe mu kiganiro inkera y'ingagi n'usoro rw'inyabuzima uze kumbwira igikeri kimara kwisi igikeri kimara kwisi unambwira itandukaniro hagati y'ibikeri biba mu mazi n'ibiba hanze ku butaka n'ibihe biramba urakoze cyane witwa Bill Gates ari ku Kagihanga ati ndabumvira hano iburera murenge wa Nembo mudugudu wa Karyango dukomeje kubashima ikiganiro kiza mwaduteguriye Samuel utagira amahane ati ndabumvira ikabwenge nyagisozi turi kumwe kabisa tuyumvire Eric Patino ati mbahaye ikaze mu kiganiro nkera y'ingagi ndabashimiye ku kiganiro kiza mwaduteguriye ni iby'agaciro gakomeye cyane kuko twigiramo byinshi bitandukanye murabare mubiza mutaka Minervale wamamaye Olivier Drone ubutumwa twe twabusomye ati mwaduteguriye ikiganiro kiza ndabumvira iburera mu mwiko bita ku kigina Evode Umuhire ati numukunzi wa Nyevode ndi Musasa ikaze mu kiganiro ubutumwa bwo ni bwinshi cyane ariko reka ngerageze no kwakira telefone nk'ebyiri kugira ngo tugende tukomeza kugenda tuganira ino radio allo wiriwe neza yego umutumirwa ari wakitabita nanjye nigiye ku gishanga kirahantu bita ku kagari k'abatarabanza hasi kumva amajwi atandukanye y'ibikeri urakoze cyane ejo ntazamushaka mubaze sawa nicaye ahantu ndimo kumva amajwi y'ibikeri uburyo biri kuganira uburyo birimo kugenda biganira ariko ibi nanjye birantunguye ntabwo nari nzi ko najyaga numva bivuga ariko mu by'ukuri ntamenya ngo biri kuvuga iki biri kuganira ibiki ariko urumva ko tubashe kugenda dusobanukirwa
dukomeza n'ikiganiro ndacyari kumwe n'umutumirwa ntabwo ndamurekura ngira ngo mu bushakashatsi mukora nkuko wabigarutseho hari uburyo ibikiri bigenda bihura n'inzitizi nyinshi zigiye zitandukanye kugira ngo bikagenda bituma bigabanuka cyangwa se bitoroka ku rwego rwiza ariko mbere uko tubigeraho ubundi akamaro k'ibikeri mu rusobe rw'ibinyabuzima cyane cyane ko twabonye ko ari umugenzuzi w'urusobe rw'ibinyabuzima akaba n'umurinzi w'ibidukikije nk'amwe mu bikorwa ubushakashatsi muhuza muteye kuba ibikeri ari ikiremwa ari ikinyamaswa dukeneye ikintu cya mbere wenda navuga ibikeri bimenyekanisha imiterere y'ahantu ni ukuvuga ngo ahantu hari ubuzima igikeri kirahaba kandi ubuzima buriya butangirira ku mazi noneho ibindi bimera bikaba byaza icyo gihe rero ahantu hari igikeri hagaragaza ko hashobora kuba ubundi buzima mu kumenyekanisha rero imiterere y'ahantu uzasanga hari ibikeri bimwe na bimwe dusanga mu byanya bimaze kwangirika ni ukuvuga ngo byo byifitemo ubwo bushobozi bwo gutura bene aho hantu ni ubwoko bumwe twasanze ari ubwoko busaga 14 ushobora kuba mu bishanga bimaze kwangirika cyangwa se amashyamba amaze kwangirika ndetse hakaba hari n'ibindi bikeri bidashobora kuba ahantu hangiritse bivuze ngo biba ahantu hakiri hazima hagifite ubusugire bwaho noneho iyo ubonye ubwoko bumwe bw'igikeri ahantu uhita umenya imiterere aho hantu udakoze inyigo nyinshi cyane ukamenya ngo hano hantu hamaze kwangirika hakeneye kubungwabungwa cyangwa se hakeneye kuzahurwa wabona iki gikeri kindi kavuga uti hano hantu haracyafite ubuzima gato ahubwo bakomeze bahabungabunge ndatanga urugero nkuko udashobora gusanga ingagi mu Kagera yego kuvuga ngo bitewe n'uburyo ingagi zamenyereye ahantu hari ubukonje ubwoya bwinshi bwazo ndetse n'ahantu hari mu butumbarare buri hejuru w'inyanja uzasanga n'ibikeri ari uko biteye hari ibikeri udashobora gusanga mu gishanga cyangiritse hari n'ibikeri udashobora gusanga mu gishanga kikiri kizima nukuvuga ngo rero iyo twiga ibyanya by'ahantu leta cyangwa se abantu bifuza kumenya imiterere y'ahantu bakoresha urusobe mu ndimi z'amahanga tubyita biological indicators nukuvuga ngo ni urusobe rw'ibinyabuzima rumenyekanisha ubusugire cyangwa se imiterere y'ahantu igikeri kiri muri ibyo binyabuzima dukoresha n'ahangaha mu Rwanda ibishanga byinshi twagiye dukorera inyigo mu Rwanda harimo igishanga cy'urugezi dushoje umwaka ushize kumwe n'igishanga cya Nyandungu ndetse n'ibi bishanga bindi igihugu kigiye kuzahura harimo bira bishanga biri muri Kigali dukoresha ibikeri kugira ngo tumenye ngo ese iki gishanga kigeze hehe cyangirika kugira ngo ingamba zifatwa ziba ari ingamba mpamo zigendeye ku makuru mpamo mvanga igikeri kiduha makuru mpamo y'uburyo tuzabungabunga ahantu ubikomojeho nari nabitekereje kuza kubaza bino uburyo bwo kubungabunga ibishanga cyane cyane hano muri ubungu byahereye muri Kigali cyane niho hari uburyo bwo kongera gusubiranya ibishanga mubona ari nk'iki gishoboka kuba wenda urabona ibikeri yego nibyo ariko hari n'utundi tunyamaswa dutoya umwe twita uducamano n'utundi dutoya umuntu ataragipfa kubona mubona bizatanga umusaruro ki ku kubungabunga utu dukoko dutoya yego ishusho y'isi u Rwanda rwari rukwiriye kubarwa mu bihugu bifite urusobe rw'ibinyabuzima nta kigomba gukendera ni ukuvuga ngo iyo igihugu cyacu kirimo kirabungabunga cyangwa kizahura ibyo bishanga no kugira ngo tubashe kurinda n'urusobe rw'ibinyabuzima rubaho hano noneho icyo bimaze nuko hari urusobe rw'ibinyabuzima umuntu atabonesha amaso nyamara ruri kugenda rubangamirwa n'ibikorwa bya muntu cyangwa se imihindagurikire y'ikirere ibikorwa bya muntu akenshi ni ibisenya zandiri zabyo iminyorogoto waruvuze imicamano hano muri Burera rwose nahasanze imicamano myinshi cyane ndetse n'ubundi bunyamaswa butoya bushora kwa ubunyamabere bwibera muri ibyo bishanga iyo umuntu arimo arahangiza burahunga iyo buhunze buza mu ngo zacu akenshi ugasanga ari ibikeri bije mu ngo inzoka cyangwa se izo nyamaswa ugasanga n'umuntu arabyisha noneho ni ukuvuga ngo iyo tukomeza kubyica icyo gihe
biracyendera kuko turabigabanya umunsi ku wundi, ariko iyo leta ifashe iya mbere mu kuzahura indiri y'urusobe rw'ibinyabuzima bice mu kubibungabunga, n'uvuga ngo rwa rusobe rw'ibinyabuzima ubona mu ngo ntabwo ruzongera guhunga, kuko ibyatumaga ruhunga rwavanywemo na leta. Cyo gihe ruzaguma aho hantu rugororoke. None n'igihugu kushora rusange usanga tufite igihugu gifite urusobe rw'ibinyabuzima rushobora gusurwa ndetse rushobora no gushimisha abamukerarugendo iyo barusuye, harimo inyoni ndetse n'ibindi. Ahanyuma rero ibikiri mukabyifashisha mu kumenya nimba hantu hamaze kwangirika cyangwa hatarangirika. Yego rwose. Mubigenza mute? Njyewe imyaka maze mu bishanga ndara mu bishanga, no kuvuga ngo mba ndimo ndarikodinga cyangwa ndi gufata amajwi y'ibikeri. Ayo majwi yabyo no kugira ngo hatagira igikeri na kimwe kincika, kuko iki gucitse hari amakuru uba ubuze mu gutanga ya makuru mamo ukeneye. Iyo maze kumenya amajwi yabyo ndagisanga aho kiri kuvugira, nkagifata nkagifotora cyangwa se nkafata kamwe mu myanya y'umubiri kugira ngo mbashe kujya kwiga uturemangingo kw'icyo gikeri, nkamenya ubwoko bwacyo. Noneho namara kumenya ayo moko, nkatavuga ni ubu ni bwa bwoko twavuze budashobora kuba ahantu hangitse. Nimba nyibonye hano bivuze ngo rero hahantu haracyafite bwa buzima twifuza mu gihugu. Noneho ayo majwi yose nkayakusanya, nkagenda nkayoza, hari uburyo nyanononsoramo, nkagenda menya ubwoko buvuguku, ubwoko buvuguku, ubwoko buvuguku. Dufite amoko asaga 632 mu Rwanda. Ayo moko yose afite amajwi agiye atandukanye, ntabwo ko buhuje ijwi n'irindi. Niyo nge ndamfata, noneho nkamenya ubwoko ndimo ndabona bene aho hantu. Namara kumenya ubwoko nkatambwira abantumye cyangwa se nkabwira abo nifuza kumenyesha ayo makuru imiterere aho hantu. Iki gikeri uburyo bw'imiterere yacyo ntabwo rushobora kuba ahantu hari rufunze tuvuge rurerure, niyo mvura ubona hano. Urugero, ibi bishanga byinshi dufite hano mu Rwanda uzasanga harimo udutubu tutaruka cyane. Tutaruka. Impamvu dutaruka nuko aho hantu hafunguye. Iyo hari urufunzo haba hafunze. Nuvuga ngo ako gakeri kuri ako gataruka hano hafunguye ntago kaza ataruka hano hafunze. Yego. Bivuze ngo mu miterere aho hantu bizatuma hagaragara igikeri runaka bitewe n'uburyo hantu hameze. So uko hagenda umuntu yangiza agenda arema ahandi hantu hatandukanye agate mu rufunzo. Nuvuga ngo hari ibikeri byibera mu rufunzo bizakendera haze bya bindi bishobora gutaruka ahantu hagutse hafunguye. Urwo ruhurirane rwose ni rwo ngenda niga, navuga ni kuba ikikeri kiri hano nikore ko hari amazi atemba, kuba ikikeri kiri hano nuko hamaze kuma hazazanya amabondo kuko ni umusozi. Icyo gihe rero turabihuza, ayo makuru turayahuza tukamenya ngo iyi miterere ahantu hafite iyi miterere bitewe n'ibikeri bimenyekane biri aho hantu. Mbese mu bushakashatsi mwakoze byagenda bite ibikeri tugize gutyo tukabyuka tugasanga nta gikeri kikiri ku isi? Dusanze nta gikeri kikiri ku isi. Ni ukuvuga ngo hari urusobe rw'ibinyabuzima ruzahungabana. Ndaguha urugero, akenshi uzasanga izi nyoni zikunze gukoreshwa mu bukerarugendo zikunze kwibera mu bishanga, harimo izo bita kamvatu urugero rw'inkongoro, harimo n'izindi zifite amaguru maremare, harimo za nyirabarazana. Uzasanga akenshi izo ngizo zibera mu bishanga, urabona ko zifite amaguru maremare kugira ngo zikanagire muri ayo mazi nyine. Zishaka utwo dukeri. Ni ukuvuga ngo nta bikeri n'izo nyoni zizakora iki? Zizakendera. Mu gihe zikendeye, urundi rusobe kandi muzi ko inyoni zifite akamaro mu kubangurira imyaka. Igihe rero igikeri cyakendeye, inyoni igakendera, hari imyaka nayo izahungabana. Ni ukuvuga ngo hari uruhurirane rw'urusobe rw'ibinyabuzima mu buryo bumwe cyangwa se ubundi buzahungabanwa n'uko igikeri cyakendeye. Mm-hmm.
tumaze kugera ku isaha y'isambiri turimo turagana ku musozo ikiganiro cyabaye cyiza cyane kiraryoshye kubera ko ubutumwa bwanyu ndacyabwakira ari bwinshi ibibazo biracyari byinshi ibintu bishishikaje ku gikeri biracyari byinshi hari mapendo ngira ngo muzagaruka vuba hangape ndishimye kuzagaruka rwose murakoze cyane hanyuma urimo kutubwira uburyo ibikeri biramutse bicitse ku isi hari uburyo byagenda hari byinshi byakwangirika byanjye n'ibidukikije ndetse n'usobe rw'inyabuzima hari ingaruka zishobora kugenda zibaho uyu munsi wa none umunyarwanda ukibona igikeri muri ya shusho yo kuvuga ngo ni kinyamaswa kibi rimwe maybe gifite ubushebwe cyanduma cyanyangiza ubutumwa muhamugenera tugira tugana ku musozo yego ndabizi biragoye kubyumva ariko reka mbinginge babyumve igikeri mu Rwanda nta na kimwe cyagutwara bya bavuga bati iyo kigusobyeho ngo urwara ngo sinzi bibembe ni inkuru mbarirano naho biba nta umutwe n'uyu numwe ushobora kugira icyo yaba kora yo kuyahuye n'igikeri mu Rwanda rwose so icyo nasaba abaturage nuko batagomba gutinya batinyuke bafate urusoro rw'ibinyabuzima rwose ko rungana rufite akamaro mu bidukikije kandi babungabunge indi zabyo birinde kubisigasira birinde kubyica niba kibonye mu rugo bajye bagerageza uburyo bwose bashobora kubana cyo bashobora kukihavana kuko nta buruzi gifite batakishe batagihutaje bakagisubizaho kigomba kuba kiri aho mu bishanga cyangwa se mu mashyamba ubu n'ubutumwa bubareba ndabashimiye cyane kuba mwakomeje kubana natwe ariko kandi mbere ko nkurekura wenda twavuze byinshi twakubajije twababajije ariko namwe mu myaka 8 mwatubwiye hari byinshi mwabonye mu minota 2 cyangwa 3 tugana ku musozo mudusangize ikindi kintu kimwumva kiba ari ku mutima kuri iyi ngingo rwose ibiri ni myinshi ikintu kindi ku mutima nuko nezezwa no kumva itangazamakuru cyangwa se igihugu giha agaciro urusobe rw'ibinyabuzima rutitabwagaho kera aho wasangaga abantu akenshi bavuze ubukerarugendo mu Rwanda bumva ingagi ariko ubu ngubu ndifuza yuko nibumva kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima bajye bumva urusobe rw'ibinyabuzima rwose turenze ingagi inkombe tukareba ibindi bikeneye kubaho no kubibungabunga n'inshingano z'umunyarwanda wese. Murakoze cyane. Turi mu kiganiro inkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima ariko tugenda tugana ku musozo ndabashimiye rero bagize ikiganiro cyiza cyane mapendo menji ikaze sinavuze ukuntu byandenze cyane rwose murakoze niba ngombwa tuzanabasuraho umukuru w'ubushakashatsi umwanya wabonetse tunagane turi mukuru ukuntu murimo kubikora rwose ni kare murakoze cyane namwe mwaduteze amatwi mwakoze cyane abatwumvise mwicecekeye mwakoze cyane abatweje ubutumwa mwakoze cyane abaduhamagaye nubwo tutabonye umwanya uhagije wo kubitaba namwe mwakoze cyane ikiganiro ndabize neza cyabaryoheye tuzagaruka kuwa kane utaha dufite n'izindi ngingo nzagenda hari bigize kunsaba inyagaruzi ndacyarimo gushaka uburyo kinzabaganiriza ku nyagaruzi mbashakire n'abahanga baze badusobanurire utu dukoko dutoya nyamunika natwo ni kimwe mu bigize urusobe rw'inyabuzima nkunda kuvuga nti urusobe rw'inyabuzima rwabaho tutariho ariko twebwe ntago twabaho rudahari nitwe turukeneye cyane reka tuzasubire ku munsi kuwa kane ngene twa nkindi Patrick muramukeneza impera y'ingagi ubuzima bw'ingagi muri rusange uko zibayeho mu cyanya cyazo